umugabo wanukaga ibirenge yashakanye n'umugore unuka mu kanwa, ariko buri wese agashaka kubihisha mugenzi we kugira ngo hatagira ubangamira undi. Umugore agahora arya amashikarete akoza mu kanwa kenshi gashoboka. Umugabo nawe akararana amasogisi kugira ngo ikibazo cye kitabangamira mugenzi we, cyangwa akanutsa amashuka. Umugore yamubaza ati kuki urarana amasogisi? Umugabo akamusubiza ati ngira imbeho cyane, ibirenge bigakonja nkabura ibitotsi. Umunsi umwe reka isogisi rizavemo, umugabo arishaka ribure. Umugore aramubaza ati ariko uri mu biki ko unkanguye? Amukubise umwuka, umugabo aritarutsa ati sheri, ubonye igihe nashakiye isogisi ryanjye nkaribura, burya ari wowe warimize. Umugore aba arabyutse n'umujinya, acisha akaroso mu kanwa, aba aragarutse. Umugabo atuvuye he? Undi ati muri tuwarete. Umugabo ati gukora iki? Umugore ati gukina futuboro. Umugabo ati futu, umupira w'amaguru nyine. Umugore atariko sheri, uko ubizi umuntu ajya gukora iki muri tuwarete? Koko uzi ko ubazi ibyo uzi nka mwarimu, ariko ntacyo ni kimwe kuri kimwe, nawe wambeshye ngo ndamize isogisi ryawe. Umwana agira atya ati ninkura nzabimbwa. Umubyeyi yabajije umwana we ati nukuru uzabikisha? Umwana aramusubiza ati nzabimbwa. Umubyeyi n'agahinda ati ngo ngwikisha uzabimbwa? Umwana ati reka nkubwire impamvu, Imana irebera imbwa ntihumbye. Ubwo Imana rero izajya indebera, nta kibazo nzagira cy'uko kuko nzaba ndi imbwa. Icya kabiri, abagabo bararya, imbwa zikagira gute? Imbwa zikishyura. Ubwo uzarya kuko uri umugabo, njye nishyura nyine kuko njye ndi imbwa. Ubwo yabwiraga se ati ubwo uzarya kuko uri umugabo, njye nishyure kuko nzaba ndi imbwa. Iri ni isengesho abana bo mu muhanda bavuga mbere yo kuryama. Mana y'amaniga n'amatafu yose ari muri iyi si, urayoka kw'abakoboyi bawe tugiye kugangika mu kavumo, uduhe gupowesha fureshi, uducyahire abakaritasi n'abarezi bose b'ikuzimu, ntibadukasire batanaduteza leta. Urabona ko uyu munsi twiriwe twakubiswe, uzadufashe mu gatigito k'ejo, uzatwomeke aho tuzatarasa hose, hatazagira abaswa batwiyongoza, kandi nawe life tubayemo urayiyoka, ukomeze ubirangize nk'umusaza. Amen.